Ronaldo, there he is pictured. Tell everybody why he's making headlines off the pitch as well as on it. Well, it's all to do with Ronaldo taking the decision to sign up to YouTube and open. Watangiye kugenda usobanukirwa rwose n'aya mafoto n'aya mashusho arimo acaracara ku isi. Ndavuga Cristiano Ronaldo. Ese Cristiano Ronaldo wakomeje guhangayikisha isi ni muntu ki? Ni iki kimuvugaho? Aho dore yuko yafunguye YouTube channel, akaba ari nayo mpamvu inzinduye ngo tumenye byinshi byinshi inyuma y'iyi channel yiwe. Cristiano Ronaldo yari yaranze gufungura YouTube channel, dore yuko akurikirwa n'abarenga miliyoni 600 kuri Instagram. Iyi ni Yoshida Movie Rwanda, guhaye ikaze. Reka duhere ku buzima bwa Cristiano Ronaldo. Amateka amuvugaho iki? Cristiano Ronaldo yavukiye mu gihugu cya Portugal, avuka ku mugabane w'Uburayi. Cristiano Ronaldo.